kambaye ikaze mu mwese mukomeje kwikena ibigano bya Bitin TV ni ku isa y'isa 12 mu gihugu cyo mu Rwanda ndetse no mu gihugu cy'u Burundi bikaba ku isa y'isa 10 ku isa hangenga masaje muteye n'umwanya tujye kugeza makuru mu Kinyarwanda n'amakuru mu gihe kugezwa nange karera kayura ndi kumwe n'intwaritsa ku buhanga bw'ibyuma uyu munsi turi tariki 27 ukwezi kwa kamwe 2021 amakuru yacu reka tuyahera hangaho Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame akaba hari na wunayoboye umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba kuri uyu wa gatandatu tariki 27 yayoboye inama ya 21 isanzwe y'abakuru b'ibihugu bigize uyu muryango ni inama yabahifashije ikoranabuhanga mu rwego rwo gukurikiza ingamba zo kwirinda icyorezo cya COVID-19 umunyakenya Dr. Peter Mutuku Matuki akaba yemejwe muri inama ku mwanya w'umunyamabanga mukuru w'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba akaba asimbuye y'umurundi Berat Mfumukeko warumaze imyaka 5 kuri uwo mwanya akaba nayo yarasoje manda ye Dr. Peter Matuki yemejwe nk'umunyamabanga mukuru w'uyu muryango mu nama ya 21 y'abakuru b'ibihugu bigize uyu muryango yabaye uyu munsi n'ubundi uyu mugabo yahawe inshingano nshya mu gihe Perezida wa Kenya Uhuru Kenyatta we yahawe kuyobora uyu muryango muri manda y'umwaka umwe azaba asimbuye rero Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame izina rye sirishya muri uyu muryango ko yabaye depute mu nteko ishinga amategeko ndi kuvuga Dr. Peter Mutuke ndetse yari n'umuyobozi w'ihuriro ry'abashoramari muri uyu muryango wa East African Business Council Dr. Peter Mutuki afite impamyabumenyi y'icyiciro cya gatatu cya kaminuza ndetse na PhD mu bijyanye no kwihuza kwa karere Strategic Management Regional Integration yakuye muri kaminuza ya Nairobi muri Kenya uyu munyakenya ari mu bari gutanga umusanzu mwishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano rusange ashyira isoko rya Afrika no gushyiraho African Business Council Dr. Peter Mutuki yasimbuye umurundi Liberat Mfumukeko wari umunyamabanga mukuru w'uyu muryango ku tariki 26 Mata mwaka 2016 umwanya yasimbuyeho Richard Sezibera inshingano nshya zo kuba mu buyobozi muri manda y'imyaka 5 biteganyije ko azazitangira ku 25 Mata mwaka 2021 Dr. Peter Mutuki itezweho impinduka muri uyu muryango cyane ko mfumuke ko yasimbuye ashinjwe kugenda biguru ntege mu ishyirwa mu bikorwa ry'imishinga y'uyu muryango yubakiye ku nkinge enye z'ukwihuza kwa wari zo guhuza imikorere za gasutamo isoko rusange ifaranga no kwishyira hamwe mu bya politiki muri manda ye yanatunzwe agatoki ku kudakemura ibibazo bya ruswa mwuka mu hagati ya bimwe mu bihugu bigize uyu muryango n'ikindi kibazo gikomeye cyo guterana amagambo n'izindi nzego zirimo inteko ishinga amategeko yawo n'inama ya ministri ndetse n'izindi nzego zirimo izifata ibyemezo inshingano z'umunyamabanga w'uyu muryango akaba ari uguhuza ibikorwa by'umuryango ucungamutungo no gutegura inama zitandukanye zihuza ibihugu b'inyamuryango umwanya w'umunyamabanga rero utorerwa mu buryo bwo gusimburanya ndetse Kenya nicyo gihugu cyari kigezweho bigendanye n'ibiteganywa n'amasezerano awushyiraho ibyinshi kuri iyi nama tukaza kubigarukaho amakuru yacu yo ku isaha y'isata dukomeza n'amakuru reka twerekeze mu karere ka Rubavu aho bamwe mu rubyiruko bifuza ko hakurwaho amafaranga basabwa yitwa yo kwiga umushinga muri sako ngo bahabwe inguzanyo bagasaba ko nabo bakerekana ingwate kugira ngo nabashe kuba bakwiteza imbere Bamwe mu rubyiruko rwo mu karere ka Rubavu bahoze bakora ubucuruzi bwambukiranya imipaka kuri ubu baravuga ko nyuma yaho buhagaze bagerageje gushaka izindi nzira zo gushakamo ubuzima bahitamo guhanga imirimo ngo ariko ikibazo kibirimo ngo ni mu gihe begereye banki za sako ngo zibaye inguzanyo aho ngo basabwa kugaragaza ingwate ndetse no kwishyura amafaranga yo kwigira umushinga ngo mu gihe bo babaramaze ngo kuwiyigira ngo ahubwo ngo baba begereye banki ngo ibahe amafaranga yo kuwushyira mu bikorwa ibijyananye nayo muri ibi bihe bya COVID nigeze kwegera banki nyisaba credit kuko burya nk'umuntu ukiri muto ugishaka gukora anagitekereza negereye banki turaganira n'abakozi bayo mbona bansaba ingwate nyigaragaje bansaba amafaranga ategura umushinga mbona amafaranga ategura umushinga ndibaze se naba nshaka amafaranga nanone nkongera nkatanga ndi nayakurahe ntarimo gukora ubwo urumva ko banki zigabanya rwose kiriya kintu kiremerera abantu cyo gusaba inguzanyo wajya gusaba inguzanyo bakagusaba andi mafaranga ngo gutegurira umushinga kandi umushinga ubu ufite warawuteguye warawizeho cyane cyane nko ku bantu basanzwe bakora umushinga runaka ndumva banki itagakwiriye kumufata nk'umuntu ugiye gutangira umushinga kuko icyo agiye gukora ahanini abakizi anakibona zina inyungu yacyo BDF iyo wegereye abantu ba BDF usanga processes bakunyuzamo ari ndende bagusaba kuba mwaba muri itsinda byibuze ry'abantu runaka
kandi murabizi ko burya hari igihe umuntu abayifuza gukora umushinga we byite cyane cyane ku bintu by'amatsinda usanga bigorana ahanini uwo mwayafatanyije akaba atifuza ko mwakorana neza wa mushinga mwategeye ukaba wahomba ariko nk'umuntu ushaka gukora ntabwo wajya mu by'amatsinda kandi ureba hari ubundi bushobozi bwitangirira ufite ushaka kwikorera ku giti cyawe imbogamizi cyane cyane turi guhura nazo ndumva mu gihe umuntu yaba afite nk'ingwate yajya yitanga akayigaragaza bakamuhereza ubushobozi bwo gutangira umushinga bitamugoye ikindi nkaba nsaba ko ari amafaranga rwose yo gutegura umushinga ntabwo yari akwiriye kubaho kuko nyiri umushinga barawuteguye yanarawizeho ahubwo bicyo bagakoze ni ukukuzanira bakawunonosora ariko batakugoye ngo bagusaba andi mafaranga ageretseho nka sako ya Rubavu na sako ya Mbugangari yego arasabwa kuko uriya muntu ushinzwe kwiga imishinga bavuga ko ari umukozi wa leta ubifitiye ububasha mu ruhande rwacu tubona bidasobanutse ko burya iyo umuntu ari umukozi ubifitiye ububasha abagomba guhembwa n'akazi akora ntabwo bagomba guhembwa n'andi mafaranga ava ku ruhande kwa ayo mafaranga iyo yishyuye uyishyura ubona rwose asa nk'aho atagaragara ibyayo neza ugoye nk'uko twari dutunzwe no kujya gushakisha muri Congo no gendanoza n'ibyo bibiri cyangwa se igihumbi bakagira icyo babikora ariko aho covid siye ubuzima bwawe nk'ubuhagaze kuri iki kibazo ngo cyifuzo ngo nuko bakurirwaho amafaranga yo kwigira umushinga ahubwo ngo bakagaragaza ingwate gusa ngo nige bazamara kwishyura iyo nguzanyo nicyuko batworohereza nk'abantu bakiri bato dushaka gukora bakadufasha ntibatugore kubyerekeranye n'imishinga cyangwa ingwate bakajya baza bakareba bakagenzura bakareba ese uyu muntu ashoboye gukora ndakeka iyo uturanye n'abantu abenshi bagubera abatangabuhamya cyangwa ubuyobozi bakajya badusaba inyandiko byibuze ivuye mu nzego z'ibanze akaba ari bagenderaho ahanini ku murongo wa telefoni twagerageje kuvugisha umuyobozi w'akarere ka Rubavu wungirije ushinzwe iterambere n'ubukungu bw'akarere ka Rubavu bwana Nzabonima Deogratias ntibyadukundira kugeza ubwo twateguraga iyi nkuru ubwo bazagira icyo badutangariza kuri iki kibazo tuzabigaruka mu makuru yacu ataha Janvier Kamandi Semgabo PTNTV mu karere ka Rubavu mu burengerazuba bw'u Rwanda arakoze cyane Janvier Kamanzi Semigabo dukomeza n'amakuru yacu polisi y'u Rwanda yagaragarije itangazamakuru abantu bafatiye mu byaha bitandukanye birimo gukoresha inyandiko mpimbano no kwisha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya abakekwaho gukoresha inyandiko mpimbano barimo umukomvayeri wa Kwasteri yitwa yabagenzi bavuye Kigali bagiye mu ntara y'Iburasirazuba bakoresheje uruhushya rwa polisi bigaragara ko ari uruhimbano cyangwa se rwongewe inyandiko zitari ziriho abakekwaho ubwambuzi bukoresha uburiganya n'uwibaga abantu amafaranga akoresheje amayeri yo kubavunjira akabaha amadolari adahwanye n'amafaranga bamuhaye abakurikiranyweho icyaha cyo gukoresha inyandiko mpimbano uri ku isonga n'umukomva w'imodoka yafatiwe abantu 20 ufite uruhushya rwa polisi yasabye yanyuze ku mukozi w'irembo rwa rugenewe umuntu umwe ariko we yakiyongereraho abandi yabifashijwemo n'undi mu agenti w'irembo umuseraga impapuro yabanje gushyiraho andi mazina konveri yemera icyaha umukozi w'irembo we akavuga ko yatanze serivisi nk'ibisanzwe atazi ikigamijwe n'ahundi mu agenti w'irembo wafashije kongeramo amazina nawe avuga ko yabikoze ari serivisi ahaye uje umugana undi weretswe itangazamakuru n'umugabo ukurikiranywe icyaha cyo kwihesha iby'abandi akoresheje uburiganya uyu akaba yarafashwe n'ubundi amaze igihe gito avuye muri gereza azira kuvunjira abantu akabaha amadolari adahwanye n'amafaranga bamuhaye icyo cyaha nawe ubwe yemerera gikora agatanga amadolari mashya yapangaga hamwe hejuru agashyiramo inoti y'amadolari y'ijana hagati agapangamo utunoti twinshi tw'idolari rimwe hanyuma umunsi akarenzaho indi noti y'ijana avuga ko yabikoze umuntu umwe gusa nyuma yo guta muri yombi abagabo umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera yabwiye abaturage ko bagomba kunyura mu nzira zemewe n'amategeko niba hari serivisi bakeneye bakirinda kunyura mu nzira z'ubusamo kuko zibaviramo gushukwa ndetse no gutekerwa imitwe tukiri ku makuru ajyanye n'ubundi na polisi y'u Rwanda yo ikorera mu ntara y'amajyepfo mu turere twa Kamonyi ndetse na Gisagara mu ijoro ryo kuwa gatatu tariki 24 Gashyantare mwaka 2020 aho itangaza ko yafashe abantu 48 bari mu tubari barimo baranywa inzoga haba abantu kandi bari barengeje amasaha yo kuba bageze aho bataha
uyu mbafatiye mu bikorwa bya polisi rifatanyije n'abayobozi mu nzego z'ibanze hari bwibahezwa ry'amabwiriza mu kurwanya ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19 mu karere ka Kamonyi mu tubari tubiri tw'imirenge ya Mugina na Nyamiyaga hafatiwe abantu 32 na mu murenge wa Runda mu tubari tubiri hafatiwe abantu 22 mu karere ka Gisagara mu murenge wa Save mu kabari kamwe hafatiwe abantu 27 umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyepfo Superintendent of Police Theobald Kanamugire yavuze ko gufatwa kwa bariya abantu bose byaturutse ku makuru yatanzwe n'abaturage. Yagize ati mu mikoranire n'abaturage nibo bagiye baduha amakuru ko hari utubari bazi banyiratwo barenga ku mabwiriza yo kurwanya COVID-19 bagacuruza inzoga. Abapolisi bagiye mu kabari ka bagungira Felix wo mu murenge wa Save basanga abantu 27 mu murenge wa Runda mu karere ka Kamonyi mu kabari ka Juma Jean Claude w'imyaka 32 hafatiwe abantu 18 naho mu kabari k'Umutoni wa Sedorine hafatiwe abantu 4 mu gihe mu mirenge ya Mugina Nyamiyaga mu kabari ka Tugirimana Alex w'imyaka 23 na Ntibiramira Asenbe w'imyaka 41 hafatiwe abantu 32. CP Kamonamugire yakomeje avuga ko bariya abantu 41 bose bafashwe masaha nijoro nyuma saa 2 bagombaga kuba bageze aho bataha bari bicaye begeranye nta n'udupfukamunwa bambaye. Ati bariya abantu bari barenze ku mabwiriza yose aherutse gushyirwaho n'inama ya minisitiri ya tariki 19 Gashyantare yatangiye kubahirizwa guhera tariki 26 Gashyantare bose bafashwe baraganirizwa bongera gusobanurirwa amabwiriza icyo avuga ndetse n'impamvu agomba kubahirizwa nyuma bacibwa amande tubari two twahise dufungwa. CP Kanamugire yavuze ku bikorwa byo kugenzura ibahirizwa ry'amabwiriza yo kurwanya COVID mu ntara y'Amajyepfo ntibizigera bihagarara se abantu kubahiriza amabwiriza uko yakabaye. Tariki 22 Gashyantare ubwo bwari bukeye abaturarwanda bagatangira kubuza amabwiriza mashya yashyizweho n'inama ya minisitiri ya tariki 19 Gashyantare umuvugizi wa polisi y'u Rwanda Commission of Police John Bosco Kabera yari yongeye kwibutsa abaturage ko bagomba kubahiriza amabwiriza yose uko yakabaye ariko cyane cyane bakazirikana ko utubari dukomeza gufunga. Nibukije abantu ko polisi y'u Rwanda kufatanya n'izindi nzego batazahwema kugenzura iyubahirizwa ry'amabwiriza ariko asaba buri muturarwanda gukurikiza amabwiriza atabihatiwe n'inzego izo ari zo zose uko biri mu nyungu z'ubuzima bwa buri munyarwanda. Turacyari mu majyepfo y'igihugu cy'u Rwanda aho umwarimu mu karere ka Kamonyi w'imyaka 39 ugisha mu kigo cy'amashuri cya Ruyumbu akurikiranyweho icyaha cyo gusambanya abana babiri b'abakobwa yigishaga. Aya mahano yabereye mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Nyamiyaga kagari ka Kwabashumba umudugudu wa Ruyumba aho abana basambanyijwe umwe afite imyaka 17 undi akagira imyaka 15. Uyu mwarimu yatawe muri yombi ku wa gatanu tariki 26 Gashyantare ubwo ni ku munsi w'ejo wafungiye kuri sitasiyo ya Ribu ya Mugina mu gihe iperereza rigikomeje ari nako dosiye iri gukorwa ngo ishyikirizwe ubushinjacyaha. Umuvugizi wa Ribu Dr Murangira Thierry yasabye abaturarwanda guhaguruka bakarwanya icyaha ndengakamere gikomeje kwangiza hazaza h'umuryango nyarwanda. Ati Ribu irasaba abantu bose kurinda abana irisambanwa, irasaba buri wese kugira uruhare mu gutanga amakuru kuri iki cyaha cyo gusambanya abana. Ntizihanganira abantu bose bakora iki cyaha cyangwa se bagishyira bagamije gushaka kunga imiryango y'abana bahohotewe. Dr Murangira yavuze ko usibye abunga imiryango yahohotewe n'uwakoze icyaha hari n'ababashaka kugira ngo amazina yabo atamenyekana bagahisha ibikorwa byabo. Ati hari n'abahishira iki cyaha bagamije inyungu zabo bwite, abo nabo amategeko arabareba kubwo kudatangaza ndetse no guhishira icyaha cy'ubugome. Gusambanya umwana bihanwa n'ingingo y'133 y'itegeko rigena ibyaha n'ibihano mu Rwanda ivuga ko uhamijwe icyaha cyo gusambanya umwana nishwe igifungo kitari munsi y'imyaka 20 ariko kitarenze 25. Iyo gusambanya umwana byakorewe ku mwana uri munsi y'imyaka 14 igihano cyo kiba igifungo cya burundu. Reka dufata akanya gato k'akaruhuko twamaze abafatanyabikorwa bacu turagaruka dukomeza n'ubundi n'amakuru yacu twabateguriye. Inkubi y'umuyaga ni ikiza cyangiza byinshi harimo no gutwara ibisenge by'inzu. Minemi irakangurira abantu gukoresha fil galvanize cyangwa imigozi yabugenewe mu kuzirika ibisenge, bakazirika neza sharupante zigakomera, bagafatanya neza ibiti bya mwikorezi n'ibyo basakariraho amabati bita traverse na rampa. Genuine Reflexology Center. Uwamenye iki kigo nzahura buzima ntazahazwa n'indwara z'imitsi cyangwa iz'ingingo kuko aba bahanga bazihanga murabifashishije reflexology
bwa buryo bwihariye bukangura imyakura yaba ari n'umwana wavukanye ubumuga baramufasha mu gihe gituma ubiru ugasubira mu buryo ubu buhanga genuine reflexology center yifuje ko tubusangira ngo twikorere reflexology ubwacu cyangwa tuyikorera abandi ubu dufite reflexotherapy tv kuri YouTube twigiraho amasomo ya reflexology ku buntu naho ubumenyi ngiro bushingiye ku bushakashatsi bwakozwe n'aba bahanga tukabuvoma kuri ubuga wa3@nextreflex.com ku mafaranga ibihumbi 10 gusa inzira unyuramo wishyura nayo urayisanga kuri uru rubuga sobanuza kuri 0788409464 bitihise ugere kuri Genuine Reflexology Center ku Kimironko aharebana na Rego ishami rya Remera Turashize papa Sam. Mama Sam, nukuri nawe uru rubanza rwagutsinda. Si wewe watekesheje iki kirungo cya sante. Nukuri rwose mujye mwihanganira abantu. Ikirungo asante. Wowe ugiye guteka inyama, ibishyimbo, imboga, ipilawu n'ibindi biryo byose ugiye guteka ni havure mikirungo asante. Kuko uburyohe bwo ni Abifuza kukigura muragisanga mu butika atandukanye. Ikirungo asante ni Waruzi kwa watumiza smartphone ya gahebuzo muri Tecno Yes Phone tukayikugeza hiwawe. Hamagara 0788 21 13 25 utumizi yawe tuyikugezeho mu kanya nk'ako guhumbya. Ndavuga Kamonyi 16S na Kamonyi 16 Premier ikesha amafoto ku bwa megapixel 64 ifata amavideo mu buryo bugezweho bwa slow motion ikagira ububiko bw'amajiga 128 yose RAM y'amajiga 8 na Android ya 10 tunagufitiye izindi nka Kamonyi 15 na Kamonyi 15 Premier Sparks 5 na Sparks 5 Pro Pouvoir 4 ibika umuriro iminsi ine yose n'izindi nyinshi tugushyirira amatifirisi na aplikasiyo zose hifashishijwe imashini yabugenewe tukanaguha garanti y'amezi 13 uguze wese tumuha interineti y'ubuntu n'izindi mpano zitandukanye wanadusanga mu mujyi rwagati hafi ya City Plaza ahamanitse igitelefone cya rutura cyanditseho Yes Phone na Nyabugogo mu mashyirahamwe hafi ya MTN Center na Airtel Center Igurira ibikoresho bya informatique na electronique muri Planet Innovation. Ukeneye computer zigezweho, kamera zifata amashusho HD, servers, projector, CCTV cameras, antivirus, computer accessories. Sibi gusa kuko asanga kandi IT solution, web designing, office supplying, software solution na networking supplies. Dusange mu mujyi rwagati imbere y'inkuru nziza cyangwa duhamagare kuri 0785 61 94 95 cyangwa 0788 77 005. Planet Innovation, we offer good service and sell best products. Dukomeza n'amakuru yacu reka mbabwire ko aya makuru umuntu yakurikira munyuze ku mbuga nkoranyambaga zacu ni BTN TV Rwanda Facebook ndetse no kuri Twitter mukaza kuyasanga no kuri YouTube ni BTN TV Rwanda hose ugiye muri aho bashakira urabibona dukomeza n'aya makuru reka mbabwire ko mu makuru yacu yo ku isaha y'3 imwe mu nkuru tuza kugarukaho ku buryo burambuye yaraho mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge hazwi nko ku iposta umusekirite yamenwe umutwe n'umuntu yitaga Higisambo I'm going to go to the hospital.
Makuru yacu terekeze no makuru ari kuvugwa hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Turahera mu gihugu cya Nigeria aho abantu 42 harimo abana 27 bari barashimuswe minsi 10 ishize bamaze kurekurwa nyuma gato n'ubundi yaho ku munsi w'ejo habaye irindi shimuta aho ku munsi w'ejo abana b'abakobwa 317 bashimuswe bavanwe mu macumbi yabo aho bigaga abanyeshuri abarimu ndetse n'abandi bafite umuryango w'abanyeshuri mu ishuri rya Kagara abarekuye rero bakirwa n'ubuyobozi b'umuzengo zibanze mu gihugu cya Nigeria ubwo kwezi kwa kabiri kwari kugeze hagati abagabo bitwaje intwaro batanze batatse ikigo cya secondaire cya Kagara bica umunyeshuri umwe bashimuta abandi 27 abarimu batatu ndetse n'abandi 13 mu miryango yabo banyeshuri nubwo ibikorwa byo gushimuta byakunze kugaragara mu majyaruguru y'urengerazuba ndetse n'umurengerazuba bwo hagati muri Nigeria muri iminsi ho ibikorwa byo byariyongere cyane cyane aho bari gushimuta abana biga mu bigo by'amashuri yaba abanza ndetse na secondaire. Leta ya Nigeria yatangaje ko abana bashimuswe ku munsi w'ejo w'igikorwa cyo kubahuza kirimbanyije ku munsi w'ejo n'uburakari bwinshi ababyeyi b'abana biraye ku modoka itwaye abayobozi baje gusura habera iryo sanganya ndetse umunyamakuru umwe aranahakomerekera bikabije. Inzego z'ubutasi za Leta Zunze za Amerika zashyize hanze raporo igaragaza uburyo gikomangoma cya Arabia Saudite Mohammed bin Salman yishishije umunyamakuru ukomoka mu gihugu cye Khashoggi Jamal. Ikinyamakuru CNN kivuga ko nyuma yo gusohora iyi raporo Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Arabia Saudite yahise ibyamaganira kure ivuga ko igikomangoma cyayo kidafite aho gihuriye n'ibivugwa muri iyi raporo ndetse ko yuzuyemo ibinyoma. Gusa amwe mu magambo yanditse muri iyo raporo agira ati: twakoze ubushakashatsi dusanga igikomangoma cya Arabia Saudite Mohammed bin Salman yarahaye uburenganzira abantu boherejwe gufata cyangwa se kwica umunyamakuru muri Arabia Saudite Jamal Khashoggi Istanbul muri Turkiya. Iyi raporo ikomeza ivuga ko biba bishingira ku kuba iki gikomangoma aricyo kigenzura ibyemezo byose bifatwa mu bwami bwa Arabia Saudite ndetse ngo gishyigikira cyane ibikorwa byose byo gucecekesha abantu batavuga rumwe n'ubwami bw'igihugu cye harimo n'ibyabaye kuri Khashoggi. Amerika imaze gusohora raporo umunyamabanga wa Leta muri White House yitwa Anthony Blinken yavuze ko hagiye gusohoka Khashoggi ban amategeko akakaye yo guhagarika visa abayobozi baturuka mu bihugu bitandukanye bahotera abatoteza cyangwa se babuza amahwema abanyamakuru abaharanira uburenganzira bwa muntu cyangwa se abandi bantu badashyigikiye ubutegetsi bwabo. Yakomeje avuga ko aya mategeko nasohoka ashyirwa mu bikorwa ryayo rizahera ku bayobozi 76 muri Arabia Saudite n'imiryango yabo bakekwaho kwishora mu bikorwa byo guhutira abatavuga rumwe n'ubutegetsi bw'igihugu cyabo harimo ndetse no kwica Jamal Khashoggi. Khashoggi Jamal yaburiye irengero tariki 2 ukwakira umwaka wa 2018 ubwo yinjiraga mu nyubako ikora mu uhagarariye Arabia Saudite mu gihugu cya Turkiya agiye gusaba ibyangombwa bimwemerera gushyingiranwa n'umunyaturkiya Hatice Cengiz ariko agenda ubutagaruka. Umukunzi we yatangiye gutabaza ariko ngo abakozi baho bamubwira ko yasohokeye mu rundi rw'inyuma. Mukomeza gushakisha nibwo bahatangiye kuboneka amakuru yuko yishwe. Jamal Khashoggi yapfuye asize abana 5 ariko yari yaratandukanye n'umugore we yitegura gushyingiranwa n'undi mugore ukomoka mu gihugu cya Turkiya. Reka mbashire mwese twabanye muri aya makuru mbabwira ko ibiganiro bya Bitin TV bikomeza by'umwihariko turongera tubane mu makuru yo ku isaha y'i 3 ntimuze kujya kure. Ni kumwe na Trezor nitwa Karera Kayura. Trezor n'umutoza kuba tukiri kumwe mu gihe byiza. Ese waba urimo gushakisha akazi? Nawe waba wararambiwe ubushomeri? Ese uribaza aho wahera ushaka akazi? Dore igisubizo.
ni job invite. Jya kuri internet wandike www.jobinvite.com. Urahasanga utuzi twinshi cyane tugutegereje, maze nawe ubone amahirwe yo kubona akazi. Muri job invite duhuza abakoresha n'abakozi. Wizarira kuko akazi kose kagira itariki ntarengwa yo kugasaba. Igihe cy'amahirwe yawe ni iki? Jya kuri www.jobinvite.com. Kuminji wisobanuro wahamagara 0 7 524 36 36 cyangwa 0 7 391 96 68. Job invite, inzira yizewe iganisha ku iterambere. Guhaha no kugurisha kuri nge nibikiri ikibazo. Nakoreye mu rugo cyangwa ndi ku kazi, nigira ku rubuga ahupa.net nkahaha nkanagurisha ibyo nkeneye byose bikangiraho nk'umurabyo aho ndi hose mu gihugu. Ahupa irizewe kandi irihuta. Ahupa Store, experience speed delivery. Sheri, karame mukaba mwiza. Aha. Wanzaniye ka kantu ninywera, nkumva ubuzima bwanjye bumeze fresh. Uruvange. Urumpe mugore nkunda, ntuzi ko ndusomaho najya mu kazi nkagatumika numva ntunganye. Ariko umugabo mwiza urakunda. Nawe wirazi nyanza. Uruvange. Mwirirwa mutubaza aho tuva n'itoto n'itohagire, mutazi ko Life Holistic Limited yatuzaniye uruvange ngo ruvugurure ubuzima bwacu. Uruvange uwarunyoye ahorana umutuzo, umunezero, agasusurutsa umuryango. Gana uruganda Life Holistic Limited ruherereye Gatsibo Rugarama, cyangwa uvunyishe kuri 0 7 845 03 5 2 2 cyangwa 0 7 271 6 4. Niba wifuza kuduhagararira kandi duhamagara ubundi ngano yose wifuza tuyikugezeho aho uri hose mu gihugu. Life Holistic Limited. God is great.